twongeye kubasuhuza mwe mwese mudahwema kubana natwe mu kiganiro One of the Known. Nkuko mumenyereye nge ndi James Kabandana, abana b'abaherezi bamenyereye guteta no gutoneshwa, ariko iyo bitandukanye n'ibimenyerewe kubw'impamvu runaka bakunze kuba banyine inshingano ku buryo bashobora no kurusha imfura cyangwa bo twituburiza. Umugabo ngiye kukubwira ubuzima bwe wabwigiraho byinshi mu mfuruka zose z'ubuzima bwawe. Kura subscribe kugira ngo ukomeze kubana natwe umunsi ku wundi. Twifashishije ikinyamakuru igihe.com ku nkuru cyanditse ku itariki 26 Ukwakira mwaka 2023, ubwo Perezida Paul Kagame yari yagize imyaka 66 y'amavuko. Tugiye kurebera amwe mu mateka ye ndetse n'ibigwi byamuranze kuva mu bwana bwe n'ubadahwema kungikanya umunsi ku wundi. Iyo umuntu akora yitwa umukozi, iyo yigisha yitwa umwarimu, ariko iyo ayobora yitwa umuyobozi. Biragoye kubona umuntu umwe wujuje ibyo byose kirenze ibyo akaba n'urugero ku bandi. Ibyo byose Perezida Kagame arabyujuje, ni umukozi akaba n'umurezi, kuko imikorere ye benshi bayimwigiraho byinshi. Ikirenze ibyo ni umuyobozi ufite ubunararibonye ndetse nishakamo ibisubizo, kuko ikibazo cyose cyamugezeho kigomba kubonerwa umuti. Amateka twereka ko Perezida Paul Kagame yavukiye ku musozi wa Nyarutovu muri Tambwe y'icyo gihe, hakaba ari mu karere ka Ruhango ubu ngubu. Abagenda mu nzira zijya mu majyepfo mujye mubona uwo musozi mwiza wakomotseho uyu munyabigwi. Yabonye izuba ku wa gatatu tariki 26 Ukwakira mu mwaka w'1957, bisobanuye ko ubu ngubu afite imyaka 66 y'amavuko. Iki gihe avuka nta munyarwanda wari uzi ko igihugu gishobora kuyoborwa na perezida, kuko bari bayoboye n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Perezida Paul Kagame niwe wavutse ari umuhererezi mu muryango w'abana batandatu, aho bari abakobwa 4 n'abahungu 2, bibarutswe na Rutagambwa Rugambwa Deogratias n'umufasha we Asteria. Nkuko na perezida yigeze kubivugaho, yavukiye mu muryango wari wishoboye ukurikije igihe barimo. Umuryango we wari utunze amashyo y'inka, papa we Rutagambwa akaba n'umucuruzi w'ikawa, ndetse ni umwe mu batangije koperative ya Trafipo mu Rwanda yaranguzaga ibicuruzwa. Mu myaka y'imito cyane yari abayeho neza nk'abandi bana, kuko nubwo umwuka wari mubi mu gihugu byari bitaratutumba cyane ngo umuryango wisange uri mu bahigwa. Ubuzima bwe bwose ni isomo. Perezida Kagame yisanze mu buhungiro ate? Ntabwo ari we wenyine n'umuryango we bahunze. Intandaro byose ni ubukoloni bwashakaga kwikiza umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa n'ubwami bwe bwose muri rusange. Ibi byatumye bacamo igihugu amoko, abantu bashyirwamo amacakubiri bahabwa amoko. Umuryango wa Perezida Paul Kagame wisanze uri kubarizwa mu bwoko bw'Abatutsi, aribwo bwaje no gutotezwa bikagera kuri Jenoside yatwaye ubuzima bw'Abatutsi barenga miliyoni mu mwaka w'1994. Umuryango wa Perezida Kagame wari uw'abakristu Gatolika, aho yanabatirijwe ikabwa akiri muto mbere y'uko bahunga. Perezida Kagame se umubyara yakomokaga mu muryango mugari w'Abega, ukaba umuryango wakomokagamo Abagabekazi. Ni mu gihe kandi umubyeyi wamwibarutse yakomokaga mu muryango umwe na Rosalia Gicanda, umwamikazi waje no kwicwa muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Guhera mu mwaka w'1959, mu Rwanda abakoloni bateje imyivumbagatanyo, ndetse bikekwa ko ari nabo bivuganye umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa watangiye mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi. Ibi byarakomeje, ariko umuryango wa Perezida Paul Kagame ukomeza kuba mu Rwanda mu gihe indi yari mihunga. Ku itariki ya 6 Ugushyingo mu mwaka w'1961, uyu muryango wakiriye amakuru y'uko nawe ushobora kwicwa uhunga bwangu ukiza ubuzima bwawo. Mu gitabo A Conversations with the President of Rwanda cyanditswe n'umunyamakuru François Sudan, Perezida Kagame yagize ati: "Iyo ufite imyaka 3 cyangwa 4, uba ufite ishusho y'ikintu cyakubayeho gikomeye. Iyo rero wongeyeho ibyo wabwiwe n'abandi, birushaho kukujyamo cyane. Nibuka ko umunsi wa nyuma dutatanywa, uwo munsi bari bari gutwika inzu, bica amatungo, ndetse ubona ko umugambi wari ukwikiza abari basigaye ubundi bakazi wacu. Ntabwo twari dutuye kure y'umuhanda. Byumvikana ko bahise bafata umwanzuro barahunga vuba na bwangu." Iki gihe uyu muryango wagiye mu Mutara hafi y'umupaka w'u Rwanda na Uganda, aho mama we yavukaga. Aha naho nta mahoro bahagiriye, bakomeje kujujubywa bafata umwanzuro wo kujya mu gihugu cya Uganda. Icyo gihe Perezida Paul Kagame yari umwana w'imyaka 4 gusa. Umuryango utangira ubuhunzi mu gihugu cy'amahanga.
Kimwe mu bintu bikomeye Perezida w'u Rwanda yakoze nyuma yo guhagarika Jenoside, yaciye ubuhunzi ku Banyarwanda. Uti kubera iki? Perezida Kagame azi amateka mabi y'ubuhunzi ndetse n'uburyo ubuzima bwabwo bugoye. Ibi byanatumye babiri muri bashiki be bagarurwa mu Rwanda, bashyirwa mu miryango n'uwundi yari yarasigaye mu gihugu baba ariho barererwa. Abandi bakomeje kubana nawe muri Uganda mu buhunzi, bafashwa n'umuryango wa HCR, umuryango mpuzamahanga wita ku mpunzi nawe atangaga intica n'ikize. Imyaka niko yashiraga, Perezida Kagame yaje kugeza igihe cyo kujya ku ishuri, atangira amashuri ye muri Rwengoro Primary School, ishuri riherereye mu majyaruguru ya Mbarara. Amashuri abanza yari ubuntu, ibi byafashije Perezida Kagame kwiga ndetse akaba n'umuhanga ku rwego rwo hejuru. Byaje kugorana maze gutsinda agiye mu yisumbuye, aho byasabaga ko umuryango wishakamo ubushobozi. Perezida Paul Kagame, imico n'imyifatire ntabwo byahindutse kuva mu bwana bwe. Abiganye na we bari bazi ko yanga akarengane, akicisha bugufi ndetse akanavuga make. Perezida Paul Kagame ntiyihanganiraga amafuti, ikindi bagenzi be bamutinyagamo kubera imyitwarire ya kiyobozi, byatumye anagirwa umuyobozi w'ishuri. Perezida Paul Kagame yasoje amashuri abanza afite amanota meza, aho yatsindiye kujya mu yisumbuye, ayakomereza muri Ntare School, aho ubuzima bwari buhindutse mu buryo bwiza n'ububi. Ku bijyanye n'amikoro y'umuryango byabaye ikibazo, ariko kandi ku rundi ruhande yahakuye inshuti nziza, twavuga ko arizo muzi w'u Rwanda na Uganda mubona kuri ubu. Ntare School muri make yigishije Perezida Museveni uyobora Uganda ndetse na Perezida Paul Kagame uyobora u Rwanda. Abo bagabo hagati yabo bafitanye amateka ndetse n'urwibutso rukomeye kubera imyaka bacanyemo. Ubwo yari mu yisumbuye, Perezida Paul Kagame ku myaka 15 gusa yaje kubura umubyeyi umubyara ari we papa we. Ibi byamusubije inyuma cyane mu mitsindire ye kubera ukuntu yamukundaga. Mu gitabo cy'umwanditsi Stephen Kinzer yise A Thousand Hills, Rwanda's Rebirth and the Man Who Dreamed It, Perezida Kagame atangaza ko nyuma yo kubura umubyeyi we yaranzwe no kugerageza kwirwanaho, yanga agasuzuguro k'Abanyayuganda baserezaga Abanyarwanda b'impunzi, bikaba byararangiraga rimwe na rimwe yisanze mu mirwano. Ibi niko kandi byakomezaga kugira ingaruka ku mitsindire ye, aho amanota yakomeje kujya agabanuka umunsi ku wundi. Mu 1976 byabaye bibi cyane, ubwo Perezida Paul Kagame yamenyaga ko inshuti ye Fred Gisa Rwigema, inshuti ye magara yaburiwe irengero, aho yari yaragiye mu nyeshyamba zarwaniraga kubohora Uganda zitwaga Foronasa. Nubwo bitari bimworoheye, Perezida Paul Kagame yakomeje kwiga, maze amashuri ye yisumbuye icyiciro cya kabiri agikomereza mu ishuri rikuru rya Old Kampala Senior Secondary School. Ni ishuri ryari mu murwa mukuru wa Uganda, Kampala. Iri shuri ntabwo ryigwagamo n'ubonetse wese, dore ko kenshi ryigwagamo cyane cyane n'abana b'Abahinde babaga baraje kubaka imihanda ya za gari ya moshi mu bice byakoronizwaga n'Abongereza mu burasirazuba bwa Afurika. Umwaka usoza amashuri wa nyuma wabereye Perezida Paul Kagame ingutu, birangira atanitwaye neza ku bw'ibibazo urusobe yarimo. Yaje gukomeza gushakisha uburyo yajya kwigamo, yegera umwe mu banyamuryango we ngo mufashe kujya kwiga muri kaminuza yo mu Bwongereza nk'uko yajyaga afasha abandi, nabyo biranga. Mu busanzwe Perezida Paul Kagame ngo ntajya ahatiriza, ibi yabonye bidakunze birangira bivuyemo. Gusa mbere yawe yanashatse undi umufasha kujya kwiga mu Busuwisi, nabyo biranga. Icyo uzaba cyo muragendana, nta gutinda nk'intore ubuzima bwagombaga gukomeza, maze byari inzozi bikaba impamo, uburyo bumwe cyangwa ubundi ubwo ari bwo bwose bwashobokaga. Reka tuve ku gihe tujye ku Nyarwanda, mbibutsa ko nirinze gushaka amakuru mu bitangazamakuru byo hanze kubera uburyo bikunze kugoreka amateka y'u Rwanda. Inyarwanda ku nkuru yashyize hanze ku itariki 26 Ukwakira mu 2021, ubwo Perezida Paul Kagame yari yujuje imyaka 64. Muri iyi nkuru Inyarwanda igaragaza ko Perezida Paul Kagame mu mwaka w'1979 yinjiye mu gisirikare cyarwanyaga ubutegetsi bwa Obote muri iki gihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Tugarutse ku nkuru yo ku gihe, bigaragara ko Perezida Paul Kagame yajyaga anyuzamo akagaruka mu Rwanda atitaye ko yagirirwa nabi ndetse akaba yanakicwa akahasiga ubuzima. Perezida Kagame yasuye u Rwanda yasize atararumenya mu bwana bwe mbere yuko atangira kuba impunzi. Mu mwaka w'1977
nibwo bwa mbere yongeye kukandagiza amaguru ku butaka bw'igihugu cyamwibarutse cyangwa gakondo ye. Iki gihe yajeje gusura umuryango we, ariko akaba n'amahirwe akomeye yo kumenya byinshi yabwirwaga ku Rwanda. Ntabwo kwinjira byamugoraga, kuko yazaga nk'umunyeshuri w'umunya-Uganda, akerekana ikarita ndetse n'ibyangombwa byerekana akarere yari atuyemo. Ubwo yari ageze mu Rwanda, yafashe taxi arenze umupaka imugeza mu mujyi wa Kigali, aho yahuriye na nyirarume wari warize muri Czechoslovakia. Perezida Kagame, mu byumweru bitandatu yamaze mu mujyi wa Kigali ubwo yari agarutse mu Rwanda bwa mbere, yakundaga gutembera amasaha y'ijoro ku bw'inyungu z'umutekano we. Hamwe mu yakundaga gutemberera harimo mu Kiyovu, aho yicaraga mu kabari akagura fanta. Aka kabari Perezida Paul Kagame yabaga yasohokeyemo kasohokerwagamo cyane n'abayobozi bakomeye ndetse n'abadiplomate. Kuri ka Orange ke yabaga yumva neza byinshi baganiraga byibanda kuri politiki y'imbere mu gihugu. Yaje kwisubirira muri Uganda, yongera kugaruka mwaka w'1978 nyuma y'umwaka umwe gusa. Yirinze kugaruka nanone mu mujyi wa Kigali, maze akomereza mu cyaro. Ibi byatumye asobanukirwa neza politiki yari mu kangaratete, yari ishingiye ku ivangura moko. Nigeze kukubwira ko yari mu gisirikare cyarwanije Obote kigasigaho Museveni. Icyo gihe yavuye mu Rwanda, yaje guhura n'inshuti ye magara Fred Gisa Rwigema, bari baraburanye. Iki gihe Fred Gisa Rwigema yari amaze igihe kingana n'imyaka 3 mu nyeshyamba za Foronasa. Perezida Kagame yari atarinjira igisirikare. Ni Fred Gisa Rwigema washakiye Abanyarwanda barimo na Kagame uko bakiga ibijyanye n'igisirikare. Perezida Kagame yumva kandi akanavuga Igiswahili neza, kuko amasomo ye y'ubutasi yayigiye muri Tanzania mu gihe cy'amezi 8. Niwe yaje mu 1981 yinjira muri NRA yarwanyaga Obote. Mu mwaka w'1986 NRA yari yaratsinze bidasubirwaho urugamba. Iki gihe 20% by'abari bagize NRA batsinze urwo rugamba bari abana b'u Rwanda babaga mu buhungiro muri icyo gihugu cya Uganda. Uku gutsinda kwaremye imbaraga zidasanzwe mu Banyarwanda, maze biyemeza kuzarwana bagatsinda urugamba bakabohora u Rwanda. Rwari rutuwe n'amashyamba ku buso bunini, kandi nanone ku rundi ruhande bavuga ngo rwaruzuye. Igitekerezo cyo gushinga umuryango FPR Inkotanyi cyaje ubwo, ndizitangira ari umuryango ufite umutwe w'ingabo za RPA nk'igisirikare. Kuva muri 1987 kugera muri 1990 byari imyaka 3 yo kwisuganya ngo batere u Rwanda. Muri iyo myaka ariko, Perezida Paul Kagame yaje kujya kwiga mu ishuri rikuru rya CGSC ryo muri Kansas, aho ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni ishuri rifite ibigwi, aho ryatangiye kwigisha amasomo ya gisirikare mu mwaka w'1981. Bidatinze, tariki ya mbere Ukwakira mu mwaka w'1990, ingabo za RPA zarateye, maze uwari uyoboye urugamba Fred Gisa Rwigema araswa ku munsi wa kabiri w'urugamba gusa. Ni mu gihe Perezida Kagame yari yarasubiye kwiga ibya gisirikare aho muri Amerika. Byasabye ko agaruka igitaraganya, aho yavuye akaza gukorera mu ngata mugenzi we wari watangije urugamba rwo kubohora u Rwanda Fred Gisa Rwigema, akaba yari n'inshuti ye magara. Iyi ni One of the Known, njye ndi James Kabandana. Kora subscribe bane natwe umunsi ku wundi. Aya yari amateka ya Perezida Kagame mbere y'intambara yo kubohora igihugu cy'u Rwanda. Imana ibarinde. Ciao.